Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'urungano ndabasuhuje, inshuti za radiyo ijwi ry'impinduramatwara, aho twebwe urungano duhurira tukaganira ku kibazo igihugu cyacu gifite ndetse no ku byo intambara y'impinduramatwara ishingiye kuri twebwe abaturage, aho twemera gufata responsabilite twayihera n'uko twayirwana n'ibyo twayirwanamo, twungurana ibitekerezo ndetse tunigira ku bandi, cyane ko turwanira cyangwa se dukinira mu kibuga abandi bakiniyemo, nta mwihariko wacu keretse ko ibyo abandi bakoze tugomba kubisanisha n'iby'iki gihe, kuko dufite iterambere batari bafite, dufite ubumenyi batari bafite, dufite byinshi batari bafite. Na tere dukiniraho iratandukanye, ariko ikibuga nicyo bakiniyemo, nabo bakinnye mu bimeze gutya bikomeye. Ikibuga gishobora kuba ubu ngubu gisa naho wenda ibyatsi byabaye bike cyangwa se byinshi, ariko ikibuga kiracyari cya kindi, umuturage ariko aracyari ku isonga. Kuva intambara zabaho mu binyeshana byinshi mbere y'icyorero cy'ubu, zari zishingiye ku baturage kugira ngo zigire icyo zigeraho, zari zishingiye ku baturage, zishingiye ku mpamvu zirwanwa, zishingiye ku buhanga na tekiniki abantu bashoboye kuzana mu ntambara ku ruhande rumwe, ndetse n'amayeri atandukanye bashobora gutsinda. Kuva kera cyane kugera ejo bundi, abatalibani basubirana ubutegetsi muri Afghanistan, ngira ngo mwabonye uko barwanye, ngira ngo mwarabibonye. Ni urugero rwiza rero. So abantu iyo bagize resistance bakaresista, bakamenya n'uwo barwanye, n'uwo ari w'imbaraga afite n'ubushobozi afite, uko waba usa kose, abaveti nabo barabyerekanye ejo bundi, bararwana bahatikiriza Abafaransa batagira ingano, n'abakuru babo b'Abanyamerika bahageze nabo bahavana igisebo cy'ibihumbi 58 by'imirambo y'abasirikare babo, n'ubwo abaveti nabo bishyuye fagitire ya miliyoni 3. Ariko ni ngombwa ko twemerana, niko ni ngombwa iyo fagitire aba ari ngombwa kw'abaturage cyangwa se Rwanda rwose rwashoye mu ntambara n'ubutsiko bw'amabandi bukoreshwa n'abapatsi ibihugu nyine bemera kwishyura iyo fagitire. Ntabwo rero ari twebwe gusa, bibaho burya, bibaho ko twabagambanye babaho. So uyu munsi rero tugiye kuganira, kuko abavandimwe b'abakamarade basabye ko twajya tubabwira muri make uko intambara mu karere imeze, igihugu cyacu cy'u Rwanda cyashoje cyangwa se agatsiko, si n'igihugu, ni agatsiko kakandi kaba elite tutsi bashoje ku gihugu cya Congo. So ngira ngo mu byo twaganiriye twamaze kumva umwanzi wacu ari we muramuzi, imiryango afite abamukoresha bakorera, ngira ngo nabo twabaganiriyeho murabazi uko bakora, murakuzi, uretse ko tuzaguma tukaguma tukabirebaho cyane ko ari ibintu birebire. Ariko nyine muri make ngira ngo uyu munsi nta uko situasiyo ihagaze, ntabwo twebwe nk'abarwanya impinduramatwara twabireba gusa ngo turebe ngo Veturwa ngo yateye cyangwa se FPR yishe muri Veturwa yateye ngo iri muri Congo, no, ntabwo ariko twe tubireba. Yesi nibyo bihari, ariko nk'uko twabibabwiye tumuzi ko igihugu cyacu ari semikoloni, igihugu gikoronijwe. Ibyo rero byose intambara ikirwana akenshi usanga nta nubwo n'akaragatsiko kari ku butegetsi kaba kazikontorora gusa, yes gafite iyo supremacy, kumva ko ari kuko gafite iyo supremacy, kumva ko abatutsi muri rusange bagira iyo supremacy n'abasa nabo cyangwa se na n'inshuti zabo. Sinzi uko babibara kuko usanga nk'ubu bavuga bati, usanga Muhoza aravuze ati abatigira inyana abantu ni abavandimwe, ni tribe, ni ntuze ngo ni ngo ni ngo ni ngo ngo ni tribe ye, ngo ni ubwoko bwe, ngo ni tribe ye, kayoberwaho batandukanye n'abaruwo cyangwa se n'abariye n'aba Oromo bariye bavukamo ntuza bara bavukamo minisitiri w'intebe Abiy Ahmed, kayoberwa uko babibara. Ariko ikibazo cyo nuko nabo n'abari abantu n'abariye ba nabari abo nabari abantu bo muri TPLF nabo burya bumva ko hari ubundi bwoko busumba ubwo muri Ethiopia bw'abandi banye Ethiopia, bumva ko hari bitangaza cyane ko bavuga ko bakomotse ku mwami Salomo, akaba ari bona babyaraga abami bari bahiye Selassie n'abandi ba Menelike n'abandi nyine bakomoka muri kariya karere ka Tigre. Abantu rero bumva ko ari ubwoko busumba ubundi, n'ubise Muhoza yisanisha nabwo. So abantu bo duhanganye nabo kuko abo nibo baserefu kaca muri Afurika muri iki gihe. Abo bantu bumva ko ari abo Banyafurika, bumva ko basumba abandi Banyafurika bagenzi babo muri iki gihe. So
ibyo rero ngira ngo murabizi mutewe n'isuku ihagaze, murabizi neza ko turi mu cyo gihe cyane y'ukolonialism, ubukoloni bushya, aho umukoloni atashobora kuza nk'abaho gukoresha abo biyita ba minorite, noneho bakanumva ko baruta abandi birabura bagenzi babo, noneho bakabakoresha mu bakumva ko nyine ubwo ari ibihangange, abandi banyafurika bagomba kuba bera bagaragu. So abo bantu rero nibo ba iyo batumije tugira n'ugira ku gisozi ujye utekereza kuri icyo kintu cya supremacy y'abo bantu, kuko nibo bateje ikibazo. Hamfeti iyo politiki iteje ikibazo cyane mu karere ka Afurika, iteje ikibazo kuko aba bantu barema intambara kubera ko bafite ahantu bakura ibikoresho, bagira basebuja, kandi abasebuja barakunda cyane kuko nibo n'udutsiko tuba tubashingiyeho, kuko ntidushobora kubaho batariho. Ibyo rero nabo baba babizi, so nabo rero babakoresha ibyo bishakiye rimwe na rimwe, bagakora n'ibyo basebuje batabasabye kubera ko nabo bafite ajenda yabo. So nuko bigenda, arega bura niko bigenda iteka. Burana na Hitler ibyiye kuri sanga usanga ari Abanyamerika bamwubatse, bibwira ko azarwanya abasoviyeti arangije babera ikibazo, akora ibyo batashakaga. Rero nabo bagabo nabyo usanga ari ibindi. So ahangaha rero turaza kureba iby'iyi ntambara rero, nkuko mubizi iyi ntambara ntabwo ari ubwa mbere, ngira ngo twaganiriye mu kiganiro uyu munsi tuvuga ko tureba uburyo ki iriya ntambara yateguwe itegurwa, ndetse n'u Rwanda rutarafatwa, bategura Kagame n'abantu be ba hafi barimo Museveni, bica Rwigema n'abandi bantu wenda bashaka kuza mu Rwanda nk'abanyarwanda, ubwo bari bafite indi misiyo nk'abakozi ba CIA yo kuzajya no muri Congo. Baraje rero bajya no muri Congo barayisenya, bakoraho mu buto wari umwanzi w'Abanyamerika, wari umaze kugaragara kuba umwanzi w'Abanyamerika, kandi nawe yari abakozi babo. Ubwo rero Kagame asa n'aho ari umusimbuye, buriya Kagame ubundi mu karere yasimbuye mu buto ku mwanya wa CIA. So ahangaha rero izindi Kagame rero ni umuntu uvuna umuheha akongezwa undi. Ibi rero burya ntibyanarangiye, kubera ko abatutsi muri rusange babandi ubwenge buke bumva ko ari bari supreme kuruta abandi banyafurika birabura bagenzi babo, babiprofitiyeho bumva ko ari ibitangaza, ndetse bashaka no kumva ko ahantu buri hantu hose bari hari mu bihugu bose barimo mu karere bagomba kubitegeka abandi bantu bakabakorera bakababera abagaragu. Niyo filozofi rero ni imwe muri impact iri ntambara yagize. Naho muri Congo rero ni uko babitekereje cyane ko bamwe babeshi baragiye no muri RPA muri Uganda, hari abari murenge we baragiye, ndetse ndavuga muri Sud Kivu, noneho n'abari ruguru muri Nord Kivu bari baragiye muri RPA bararwana, babona ubumenyi bwa gisirikare, ni nabo bashizwe imbere bashizwe imbere nyine batera Kongo 1996. Hangira ngo rero iyo mvuga aba batutsi ndavuga abantu b'abelite, kuko abandi bishobora fakture bisanzwe, abandi bo nta bagirwa gusa bagirwa abatutsi bakagirwa na bene wabo kubera ko ari inyungu gusa, ariko nta handi batandukanye n'abahutu cyangwa se n'andi moko yahara mu karere. Ni ibyo bindi tuvuga ibyo ni Malcolm X yise ngo ni Freed Negro na Justin House Negro, bacakara mu mirima n'abacakara bakora mu rugo, wo mu rugo agasa neza ukuntu, wo mu just wo mu bihuru akaba nyine ameze nka wundi ukora mu mirima wirwa mu mapamba yacitse intoki. So ariko bose situra bari abacakara. So rero nta tandukano rero bari muri aba ngaba, buretse ko umwanzi washaka utwa ariko tubibona buriya cyo mugomba kujya mu cyitondero. Umwanzi urashaka ko tubona ko abatutsi ari ikibazo, akanashaka ko abatutsi babona ko andi moko abakikije ari ikibazo. Ibyo uko niko abishaka. Aha rero harasaba ngo harasaba ubwenge cyane, harasaba twebwe dusobanukirwe iby'iyi ntambara, tumenye ibyo ari byo, kugira ngo twebwe tuzajye twitana ba mwana, kandi twese iyo habaye ibibazo nk'ibi ntabwo ari aho tugusaba apfa, ntabwo ari abatutsi gusaba apfa, saba nyoro gusaba apfa, sise sande moko yabamayimayise yaravumbure barabamayimayise ndavuga ya moko yandatuye hariya abandandi murabazi abafurero murabazi abahunde murabazi arandiriya moko yose atuye hariya murabazi. So nta twese kwishura fakture ku intambara, ni intambara ishojwe ku Banyafurika, ariko n'ubundi ishizweho abayikuriye nabo bakozi nyine basaya ayo maboko y'abampatsi ibihugu. So iyo recyo rero nicyo giteye iriya ntambara muri Congo muri rusange, niyo n'ubwo buryo urungano ruyibona ni uko
ari intambara iteye gutyo nyine iri muri urwo rwego nyine abantu ba ah abagomba kuba tuyumva gutyo kugira ngo tumenye ko tuyirwanya tuyirwana kugira ngo tumenye umwanzi uwo ari we tumutunga agatoki kugira ngo atadutera kumvirana cyangwa se tutagira confusion kuko umwanzi ugira amayere menshi cyane cyane imbere rya mbere ni ukugira ngo abaturage ubwabo bahangane kugira ngo twebwe duhangane tujye mu moko ngo uruwahewe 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 usa gutya nawe usa gutya ariko ibyo ntabwo ari byo biba bimureba ni power so aha rero ngira ngo murabibona ko uko ibintu bimeze bafashe bunagana abazi kari agace ka Sud Kivu ngira ngo uturutse bunagana unyuze Kisoro uturutse bunagana bunagana buryiri hagati y'irwana n'urwana Uganda aho ngaho mu Rwanda unyuze mu ishyamba cyangwa se unyuze hano Gisoro hejuru Gisoro unyuze sore hano cyane ku mpaka wa cyane kunyuze mu Ruhengeri hirya bakomeza hano kanyura mu gango ka barashuka komeza cyane mu mpaka wa cyane ka uwo aho ngaho kuhava ugutambika hirya uhita ugenda ubona uhita unyirira bunagana direct cyangwa kanyura mu ishyamba ry'ibirungu unyuze mu Kinigi uhita uhagera aho rero niho batangiriye mu misozi muri iyo misozi yaho iyo ruguru ahantu bita Chanzu ahangaha buriya Ventura wigiye ku ahantu strategique cyane kuko hakora ku ishyamba ry'u Rwanda hashobora gukora ku ishyamba ry'u Rwanda biroroshye kuko iyo hari ubushobora kugera ku ishyamba ry'ibirunga ry'u Rwanda ku buryo bworoshye iyo ugiye ahantu bita za Chanzu za Runyoni niho mpamvu tubona bafata baba bagera za Chanzu kumva bangize za Runyoni bagahita babikaita bora kumanukana za Rumanga uburyo uzambutse Rumanga uhangira mu ishamba ry'ibirungu bize muri za Karisimbi no muri biramisozi yose ugahita tugera i Rwanda so biroroshye rero biraborohera cyane hara niho baturutse baraturutse ariko baturutse mu Rwanda abandi baturutse muri Uganda ngira ngo mugomba kumva abantu babiri u Rwanda na Uganda ko bimeze kose n'abantu bagize uruhare bafite uruhare muri ziriya ntambara mwaba mushaka kubyumva mudashaka kubyumva bombe bafitemo uruhare buretse ko Kagame we ari active cyane kubera ko umuseveni buryo ari mu gihe cyo kunanirwa ariko umuhungu we nibaza ko nta no gushidikanya ko afite uruhare rukomeye cyane muri ziriya ntambara ndetse ubwo na bamwe mu bantu ubwo bumva ko basumba abandi birabura bene wabo no bari muri iyo ntambara ndetse banafurunisa n'intwaro ni nabo basi intwaro abantu ni bo bahabarwanyi rimwe bakajya ku telefone mu gutanga umusada so aha rero intambara mvuga turimaze gufata agace kanini abantu bazi kari agace urabona uturutse ruguru ugoma uturutse rubunagana hari umuhanda umwe umanuka ukamanuka ukagera ahantu bita Burayi ukasi buryo ukomeza ikiwanja cyangwa se wakati ibumoso ukaza ugakomeza aho bita za Karengera ugakomeza none ukagera ahantu bita za Rumangabo ugeze muri rucuru hagati abwo mu rubanga bo hari kigo kinini cya gisirikare cyubatswe cyera ku bwa Mobutu ni ikigo rero kinini cyane buretse ko ari kigo gishaje ariko ni kinini cyane iki kigo ni naho ntekereza ko ubona ari naho Makenga ari abara cyangwa se abakomanda bakuru ba 2023 iyo batari bunagana hari fo strategique cyane ahantu hari imisozi myiza abayobozi bakunda kuhaba yani nko mu gihe cy'imirwano ariko yari mu gihe cyiza abayobozi baza kuba za Rumangabo ubu ngubu wenda bashoka batarahagera abayobozi bakuru ba M23 na ba RDF bakaba bakiri bunagana kuko niho hari umutekano mwinshi cyane ariko niho bari so ubwo ni ukuvuga ngo kuva uriya umuhanda wa Goma ukomeza hirya wa Goma uzamuka ukanyura Karengera ukanyura Burayi ugakomeza kiwanje ugakomeza urafunze hagati urakatinze hagati ubwo ni ukuvuga ngo aho ngaho hose barahuzuye za Cyanzu za Runyoni za Rumangabo barahari mbese bafite igice kinini cyane bafite igice kinini cyane hafi imipaka aho Kongo aho Rwanda so aho imipaka y'ishyamba hafi y'aho Rwanda ihurira na Kongo barayifite ndetse na Uganda ihurira na Kongo barayifite ndetse ho imipaka yose bagenda bahuza na Kongo igenda ihuza na Uganda ubu ngubu bamaze kuyikuramo mu byukuri bamaze kuyikuramo nta kintu gisa n'igisigaye so ubwo rero bageze bari Rumangabo no kuvuga ngo ahantu hakurikiraho bagiye kwataka kuko urabona ugeze hariya za Karengera munsi yaho hari imihanda imanuka hepfo
hepfo za ntuza bashobora guporogeresa kugira ngo babone icyo bagire za masisi cyangwa se bagira ahitwa itongo, cyane ko numvise ahitwa itongo h'ingabo za FARDC zanahikuye nta n'izihari. Ibyo ngira ngo nta n'amakuru adasanzwe arimo kuko umwanzi wacu ababizi cyane kuruta n'uko mubitekereza. So ntekereza ko icyo bagiye gukora ni ukugerageza kuza hano, kuza muri Goma, niba bava hara Rumangabo bamaze kuyikuramo, nta handi handi pose hashobora kuba pose za FARDC keretse handi ku misozi ya ntuza ya Kibumba. Ugize Kibumba ku ruhande rw'iburyo hejuru hari imisozi ntuza ikunda kubamo amaposisiyo ya FARDC, ndetse na Vetrua ihari nayo niho ishira ntuza hashira pozisiyo, hari imisozi myiza. Hara rero biriya birindiro sinzi ko bishobora kumara kabiri, ntabwo nzi ko baba bashobora kubimaza kabiri rwose, ntabwo nzi ko bishobora kumara kabiri. Naho niba nta gikozwe n'ubundi nabwo baraza kugenda baraza kuhagera. Mbibutse ko kuva Goma ugana Bunagana ufite imodoka nziza ni amasaha abiri hafi n'iminota amaya n'amasaha atatu amasaha atatu ya birashoboka. So ahangaha rero bageze nko hagati kuva Bunagana rero ugera Goma, ugereza urebye aho bageze Rumangabo, bageze nko mu cya kabiri kugira ngo bagere Goma. Rumangabo ari mu cya kabiri cy'umuhanda uva Bunagana ugera Goma ni nko mu cya kabiri, kuko aho bakeneye gukuramo ubu ngubu ni pozisiyo za FARDC ziri Kibumba. Niba bamara gukuraho Kibumba bazaba bageze ubwo bazaba bageze mu kiburara hariya mu makoro hari mu birunga, ubwo bazaba bafite n'umupaka ubwo Kibumba niba hagera, ubwo bazaba bafite n'umupaka w'u Rwanda uriya wa Buhanga aho bita muri reje ruguru, utambikiye tuvugeze wenda abahazi, utambikiye uvuye mu bigogo umanuka ugeze ku kabari ugatambika urya muhanda w'ibitaka unyura kuri za Nyabishongo ukanyura ubusasamanu ugakomeza hirya uburyo hari umupaka uhura u Rwanda na Kongo. Aho ngaho hari na oposisiyo nyinshi za ingabo z'u Rwanda, nibaza ko arizo zizabanza kurasa izi pozisiyo za radiyo za ntuza za FARDC ziri ntuza ziri Kibumba. Noneho Mvetura nayo ikaza yadivasinga muri uwo muhanda nyine, noneho ingabo z'u Rwanda zikabarasira ku ruhande rw'u Rwanda inyuma yabo. Ntabwo nta ni pozisiyo ntekereza kutazahatinda. So muri make, so indi pozisiyo ntekereza rero niba bamara kuva hariya nta yindi pozisiyo bazaba bafite keretse pozisiyo yindi iri ntuza iri ahantu bita Kibati ku muhanda, iri ahantu Kibati ku wenda kugera Goma hariya ku ruhande uzamukuve uvuye Goma ni ku ruhande rw'ibumoso ruguru ahantu hejuru hari ahantu heza hari strategic hakunda kuba hari za pozisiyo. Ntekereza ko bambi po nta nubwo nshidikanya po hari pozisiyo za FARDC hariya. Rero nibaza ko FARDC ishobora kuzabanza kuhagarara kuko haragoye cyane. Inventory izaba ituruka isa naho ituruka hasi, abari twe harwaniye kenshi izo nuko izaha bakura kusa ubwa mbere yabihabakuye yaharwaniye kenshi narahabakura ariko hadagize ko rwizana habakura ariko ni nahantu heza nuko na Kongo isa naho ntanga bifite, kandi ingabo z'u Rwanda zikaba ziza ari nyinshi zanarateguye urugamba. So ariko na hari ahantu heza aho FARDC yakagoye agakwiye kwihagararaho nibura ikabasuzumya ntibagere Goma. Niba amakuramo rero ziriya pozisiyo za Kibati bizaba bisa n'ibirangiye kuko bafite intwaro zikomeye n'u Rwanda rufite intwaro zikomeye, bazaba bashobora kurasiga mu mujyi bari hariya, bizaba byoroshye cyane kurasiga mu mujyi bakoresheje za katiusha zigezweho, bazaba bashobora kurasa mu mujyi bakawusambura, bizaba byoroshye kuko aho ngaho bazaba bashobora no kwisandaguza bagatambika aho ngaho bagera Kibati. Bazintekereza ko bazahita bisandaguza kugira ngo bagatambika ahantu bitazamutaho. Icyo gihe ku ruhande rw'ibumoso ni mu Rwanda nta kibazo bazaba bafite, inyuma bazaba bahari, bazaba bari kwa divasinga gusa uko inyuma bazaba bahari. Ku ruhande rw'ibumoso ni mu Rwanda niho bazaba bari guturuka rukura n'ibyo kurya kuko hari imyaka ntirero ubu ngubu, abandi bazaba batambika hafi iyo bagana za mutaho kugira ngo bafunge uriya muhanda wo mu Isake kugira ngo bakongomani babure uko ariko niba kugira ngo bakongomani babure uko basubira inyuma. Ariko nizera ko nibagera za Kibati Goma ubwayo zikuramo baraba niba mara gufata Kibati abantu bo muri Goma bose FARDC izahita yikuramo
byihuse uretse ko itazanabona uko yikuramo ndabizi ko bazamara gufata ntuza bazamara gufata kibati bamaze gutegura n'abandi bazahita bajya gufunga bazahita bajya ahantu bitamuta kugira ngo ufunge biriya bice byo mu isake kugira ngo umwanzi wabo FARDC abura ahungira nicyo kintu niko plan ya FARDC imeze sorry ya RDF imeze so ahangaha rero muri rusange nta bindi nababwira bihambaye cyuko nzajya ngerageza kubabwira uko byiriwe n'ibyabaye ariko muri make mbihinnye hove turi bimaze gufata igice nka kimwe cya kabiri cy'uriya muhanda wabonaga na Goma n'ibice byayo byo n'ibice byaho byose ibice binini nka za Tongo z'umanuka FARDC yamaze kwivanayo n'ibitavuye ejo n'uyu munsi subwo nta kindi kintu mbona gisigaye uretse ko eventually ejo mu muzumvuri yakuye mu kibumba kuko kibumba ku ruhande rw'ubugeni mu Rwanda inyuma haruguru ni muri FARDC ku ruhande rw'umusa ni mu ishyamba rya parike y'ibiru rya Virunga nta buryo bashobora kurwanira hariya n'umusa umwe nta bushobozi bagira bazaba bafite kuko impande zombi zabo zose zaba zifitwe n'umwanzi ya biroroshye hari ntabwo bazatinda nibahagera rero nibaza ko aho bashobora kuba bafite ubwinyagambariro ni hano kibati ku ruhande rw'umusa ari mu ishyamba ni hano kibati ariko n'ubundi ntibizakunda kuko bizaba byoroshye ku RDF ari hose ni hafi y'imipaka y'u Rwanda hariye ni hafi yaza busasamana hari hose kuri ya misozi hariho za posiyo hari hose hari abasirikare ibihumbi bazahita bambukira aho ngaho bahita banyura bahita baza niyo FARDC nibamara gufata kibati bizaba byoroshye cyane kuko bashobora kuzabikora nk'uko babikoze za 2012 kuko bamaze gufata kiriya kibati hari bita kibati baragiye bahita bafungura bahita batambika baguma gutambika ishyamba ryose bajya za mutaho bamaze kugera za mutaho burya abarashe Goma baramanutse banyura hagati y'imipaka y'u Rwanda na Congo baramanuka barasa abandi baturuka i Rwanda barasa Congo bayiturutse hasi baturutse mu Rwanda hita ivamo abandi baramanuka bahita bafata icyo gihe uvuye kibatugira ibintu bita Kanyarucinya naho hari nibaze ko si hari hari opposition hari habana MONUSCO ariko MONUSCO uva ntakizakora aho ngaho rero ndibaza ko naho hari imisozi mike hari mu dusozi abafades bashobora kwihagarara ariko ntaho icyo bazaba kihagazeho kuko ndatekereza ko Goma ubwayo izahita itomba hatagize ikindi kintu gihinduka iyo situation rero nuko bimeze nzanye mbabwira uko bimeze ariko posiyo zisigaye nazibarira ku ntoki ni ya Kibumba ni ya Kibati ni ya Kanyarucinya ni ya Mutaho ubundi Goma ikaba yaguye so na ni nuko byifashe so ariko rero twebwe turakomeza twibira mu mpindura amatwara kuko ibi ni bisanzwe ibi FPR kubikora ni ibintu bisanzwe bafite imbaraga zose nta n'icyabahagarika icyakabahagaritse ni twebwe baturage natwe murabona ko ntaho turi ariko ibyo ntibitubuza kutwe kuguma kurwanya intambara cyangwa impindura amatwara kuko n'ubundi intambara y'impindura amatwara iteye ku buryo n'ubundi abaturage bayirwana muri situasiyo n'ubundi ntabwo turwana kubera ko umwanzi tumurusha imbaraga tugana n'umwanzi tumurimo ko byagenda kose n'ubundi intambara z'impindura amatwara iyo umwanzi yatwatse turahunga yahunga tukamwataka n'ubundi ntabwo tumwataka direct tujya tumwataka muri riya tugataka imodoka zimujya muri riya tukataka communication tukataka abagiye kuvoma tukataka abatashye wa mu mago tukataka nabo ngabo duhura nabo ntabwo tujya kumwataka ngo brigade ntabwo tugira brigade turwanisha cyangwa tugira amabatayo oya twebwe twataka aha hafite intege nke naho ngaho tunyura kugeza igihe tuzagira intege nyinshi ku buryo dushobora guhangana nawe ku buryo bweruye so muri make situation ni uko nguko ihagaze mu byumve mu bimenye so tuzajya tugerageza nibura kubaha amakuru y'uko bimeze ya buri munsi hari umukamarade uravuze ko twajya tunababwira n'ibibera n'ubunira ntambara mu Burusiya tukababwira uko biba bimeze uko biba byifashe nabwo tuzajya tugerageza tubabwire tubanyuriremo muri make uko ihagaze n'aho igeze ya uko bari abantu bo Donetsk cyangwa se bira bice by'iyo ku Burusiya bigenda byihagararaho uko intambara igenda ihinduka ya
imbaraga igiye ifite, so tuzagenda tugerageza tuba banyuriramo kugira ngo abakamarade namwe mwese rungano mumenye uko ibintu bihagaze, mumenye uko ibintu bigenda. Ya numve ko atari twebwe twenyine turi mu ntambara, ahubwo hari n'abandi benshi bari mu ntambara, hari n'abandi benshi bayikoze. So ngaho mugire ibihe byiza rero, dukora akazi kacu twese nkuko tuba tubikwiye, tugumye twiyoruganize. Umuntu wese atekereze ko mu rugo, niba uruduhere mu rugo uhere urebe ko wowe n'abana muri organize, cyangwa se unahere muri wowe wumve kuri organize koko, ko ushobora kuba umurwanya impinduramatwara. Ubanze utekereze ko ubutumwa buruta intumwa, urebe ko umugore koko ubutumwa buruta intumwa ku bana n'abandi benshi muturanye. Twiyoruganize, twiyoruganize bavandimwe, turwanire igihugu cyacu. Nta kintu dufite kindi dutakaza ubutumwa buruta intumwa. Ngaho rero mugire ibihe byiza, ejo nabwo tuzababwira uko bizaba bimeze, izaba imeze, niba bamaze gukuramo kibumba, cyangwa se niba bamaze kumanuka bahagira za kibati, cyangwa se niba nubwo nababwiye ko itongo yamaze kuvamo, ariko ntabwo yumve turamanuka itongo, cyangwa se niba yumve yahise imanuka itongo direct. So tuzababwira uko bizaba byifashe, ariko nuko ubu ngubu kuri iki gihe byifashe. Ngaho rero mugere ibihe byiza, kandi murara hajyana. Ndabasuhuje nk'urungano aho muri hose, kandi ndabakunda. Mbahaye intashyo za bene wanyu, inshuti zanyu, mufatije kubohora igihugu cyanyu aho ziri hose zirabatashya. Mugere ibihe byiza, cyao.